Niko se sha Joriji we, ko watinze kuza ku ishuri byagenze bite? Reba ahantu amasaha ageze ubu ni saa 2, kandi gutangira amasomo urabizi ni saa 1:20. Ah, yewe mwari, ugire ngo se sinazindutse? Nazindutse, ahubwo nuko nageze ahantu mu muhanda mbona icyapa cyanditseho ngo genda gake, imbere hari ishuri, nuko nanjye mpitamo kugenda gake. Ariko Joriji, uranze ubaye ikigoryi koko neza neza pe. None se wagenda gake uri imodoka? Biriya byapa byagenewe imodoka, niyo mpamvu kiri hariya kivuga ngo genda gake, imbere hari ishuri. Haha, umva porofera nyine, icyapa kiravuga ngo genda gake, imbere hari ishuri. Ubwo rero tugomba kubahiriza amategeko y'icyapa tukagenda gake. Si ibintu byumvikana, teacher? Aha yewe, ubwo niko biri nyine. Ngaho se icara hariya wige nk'abandi. None se ubundi Jori, ko mubwiye ngo wicare wige nk'abandi, nkabona uraje unyicariye mu mwanya, ninde wakubwiye ko inyoni yicarana n'ingurube? Oh, ibyo nabyo ok. Niba inyoni yicaranye n'ingurube, sawa, ubwo reka nigurukire kuko ndakanyoni. Ushatse kuvuga ngo iki, Jori? Ushatse kuvuga ko ndi ingurube? Aha nungutse igitekerezo, hari akantu kamwe nzagukorera kandi kazakubabaza. Yewe umva mwari, reka nkubwire, ibyo uzakora byose ibyo birakureba, ntabwo bindeba. Ariko sha Jori, ko ufite agasuzuguro, nonaha uhita unsohokera mu ishuri, gira vuba vuba. Yewe prof, ndagiye, ariko umenye ko mvira mu ishuri simvira mu Rwanda. Prof, sunyirukanye, ndagiye. Imana izaguhana, umenya ko Imana ikomeye. Ah, ibyo nabyo, na Satani agira imbaraga, ibyo nta muntu utabizi. Amba sinabivuze rega, buri muntu wese avugira se umubyara, nta kuntu utavugira Satani kandi mufite imico imeze kimwe. Nkubita rwose, nkubita uko ushaka, ntacyo bintwaye. Ariko Jori, uzi ko neza neza pe ukura ubwenge busubira inyuma. Ariko se ubundi reka nkubaze, nk'ubu uri kugenda mu nzira ukabona igikapu cyuzuye amafaranga, ukabona n'ikindi cyuzuye ubwenge, watora ikihe? Prof, have nawe winsetse. Ubwo se ari nkawe watora iki? Ni ibintu byumvikana, njye natora ikirimo amafaranga. Ya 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 ya, sha we ntagukira umunyeshuri wanjye, ndakwirukanye, uzamviye mu ishuri, kuko ukura nk'isabune, aho kugira ngo ukure ukura ushonga nk'isabune. None se ubu koko icyambere cyo nta bwenge ugira, ntaki. Ariko ubonye ibikapu bibiri, watora igikapu kirimo amafaranga. Ubwo se utewe n'iki kuvuga ko watora igikapu kirimo amafaranga? Mbabarira umbwire. Prof, yaba uri umuhanga wakabaye wabisobanukiwe cyane. Impamvu natora igikapu kirimo amafaranga ni uko ntayo ngira. None se ahubwo wowe uri mu nzira ukabona ibyo bikapu bibiri, watora ikihe? Jori, reka nkubwenge, ntabwo ndi nkawe, njye natora igikapu kirimo ubwenge. Yes, yego nyine watora igikapu kirimo ubwenge kuko ntabwo ufite. Ngiyo rero impamvu ituma njye natora igikapu kirimo amafaranga. Nta mafaranga mfite ariko mfite ubwenge, niyo mpamvu rero natora igikapu kirimo amafaranga. Naho wowe watora igikapu kirimo ubwenge kuko nta bwenge ugira. Se ko mbona n'amafaranga n'ubundi ntayo ugira itu. Babara, sigaho sigaho sigaho.